Ese nawe bijya bikubaho, man, ukabona nyine umukobwa ni icyuki pe, hahandi uvuga uti: "Ubundi uyu mukobwa nta nubwo ari no ndi ku rwego rwe, sinanamwegera"? Man, ukabona ni mwiza bya danger, no kuba wamwandikira na message nyine ukabona biragoye. Noneho byajya gupfa, sasa ukamubona na boyfriend we sha, nyine ukabona ari yapostinze boyfriend we: "Ndagukunda, ndagira." Wareba boyfriend we ukabona nawe ntabwo amukwiriye, ukabona ni uruhungu rubi. Mbese nyine ufite se ukibaza uyu mukobwa yakundiye iki uriya musore? Ibyo bintu ntabwo byari byakubaho? Nyine tukabona se nese uyu mukobwa ni impumyi, ubwuki n'ubwiza bifunga amaso, ukabona nyine uwo muhungu uri aho, ngahumurizwa nuko nyine ngo urukundo nyine ngo rugiye rushatse wenda, cyangwa akaba afite ibindi bintu amukurikiyemo. Ariko wa mukobwa wabonaga ukavuga ati: "Uyu mukobwa ni iki kintu wa danger, yikundira abasitari." Ukabona man umuntu bakundana, bikansetsa cyane. Ibyo bintu nawe byari byakubahora?